Kuwa mbere ukwezi kwa cumi itariki mirongo itatu umwaka wa 2023 uyu ni umunsi wa 333 umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza uyu ni umunsi wa 30 w'iminsi 40 mu rugendo rwacu rwo kwiyiriza no gusenga hasigaye iminsi 10 ngo turusoze isezerano ry'umunsi wigira ubwoba kandi witinya nakubwiye ko nzakurinda kandi nakurinze byinshi uri umugabo wo kubihamya. Igitabo cya Yesaya 44 ku murongo wa 8. Mwe kugira ubwoba ngo mutinye. Kera sinabikubwiye nkabigaragaza. Namwe muri abagabo bo kumpamya. Hariho indi mana ibaho itari njye. Ni koko nta kindi gitare ubwanjye sinkizi. Uri umugabo wo guhamya iby'Imana yagukoreye. Uri umugabo wo guhamya ibyo yakoreye bagenzi bawe. Uri umugabo wo guhamya ibyo yakoreye uriya rugo. Nawe ushobora kuvuga uriya mudamu yahaye abana ugatanga ubuhamya. Hari byinshi wabonye iby'Imana yagikorera abantu. Hari abo yakuye mu rupfu ureba. Nawe ubwawe warabyiboneye. Rero uratinya iki muri ibihe uri mucamo? Uratinya iki ko yabikoreye bariya yigeze no kubigukorera? Mbe uratekereza kwita bigukorera ngo wigire ubwoba kandi witinya ngo nakubwiye ko nzakurinda ngo kandi nanakurinze byinshi? Nawe ubwawe uri umugabo wo kubihamya cyangwa se uri cyabona nawe cyo gushinga intahe y'ibyo nagukoreye? Komera witinya, Imana iri kumwe nawe. Ndagushima Data ko watugize ibyabona, watugize abagabo bo guhamya ibyo wadukoreye mu izina rya Yesu. Amen.